Icyambere mbasaba ndabasaba kunsupporting muri ku video YouTube yaramfashije umugabo yabaga ari mu kazi ntimwavugana amasaha menshi niyo umuntu atwite abasinzira rimwe na rimwe mwanya munini Imana igira ukuntu igenda itanga umugisha kuri buri ruhande icyo nashakaga kubabwira social media wahitamo ukamenya ngo ndareba ikiganiro cyande se iki kiganiro cyamfashije iki ese cyagizaho gihera kigiraho kimfasha social media ni ikintu cyiza kikaba ikintu kibi kurundi ruhande ugahitamo ngo ndumva iki ndareba iki ndahitamo iki ukareba ibintu wowe umva hari icyo bigufasha ndabakeneye mumfashe ndabakeneye munyere ku rwo rukundo Hey guys, this is EVA. Abantu benshi banzi kuri EVA wa John. So, mbere na mbere mbanjije kubasuhuza mumeze mute ngiye meze neza abari mu Rwanda abari hanze y'igihugu nyine abari Burundi, Kenya, Tanzania, Uganda, our diaspora. Hi. So, nje hano kubaha ikaze kuri YouTube channel yanjye Eva wa John TV. Abantu benshi baba inshuti baba bavandimwe baba abantu bamfollowing aba kuri TikTok kuri Instagram bajya bambwira ngweva kubera icyo utagira YouTube kandi nanjye nkumva ndayishaka ubundi nkumva sindi ready ariko ndi ready kakanye ndi ready pe ndi ready kubaganiriza ndi ready kubaha ibyishimo ndi ready kubaha inkuru Man, so navuga gute kubaha inkuru zibanejeje mwishimiye nyine muri make ndi ready kutabatengo muri make n'ukwishima nabuze ukuntu nabaha ikaze mbishimiye ngo mubyumve so icyambere mbasaba ndabasaba kunsupporting ndabasaba kunkunda nkuko mubimbwira mukabinyereka hano nyine mukamba hafi no mukanyandikira comments mukanyandikira basanzwe bajya numero yanjye abagira TikTok yanjye abashuti banjye Instagram mukanyandikira mukampa ibitekerezo byanyu mukambwira ngo dushaka dukora ibi guko ndashaka kubaha ibintu byiza kandi by'umwimere ibintu nyine bidasanzwe iby'amatwi yanyu atarumva iby'amaso yanyu atarabona vibe nyine icyambere kiza ibiganiro byiza kuganira kuri relationships especially long distance kiyombama ibiganiro kandi biryoshye ubuzima bwiza sinzi ukuntu nababwira nyine kugira ngo mwumve ko ndi gutekereza gusa icyo nshaka kubabwira mwumve ko mbakeneye ndabakeneye mumfashe ndabakeneye munyere ku rwo rukundo So ikineye rero gukereya YouTube channel. Njye mu kubantu banzi nikunja social media nkunda kwishima, nkunda guhora nseka. Ariko nyuma yo gukunda social media ni ikintu cyiza kikaba ni ikintu kibi kurundi ruhande. Kikaba ikintu kibi ari uko wowe wahisemo uburyo bwo kugikoresha. Ugahitamo ngo ndumva iki, ndareba iki. Ndahitamo iki ukareba ibintu wowe umva hari icyo bigufasha social media zaramfashije mu buryo bumwe cyangwa ubundi sinavuga ko zinyinjiriza mu buryo bw'amafaranga ariko ziranyinjiriza mu buryo bw'ubwenge kumenya guhitamo icyo nareba kikangirira akamaro kumenya guhitamo icyo nashyiraho umwanya urugero njye yimfasha cyane ni YouTube iramfasha TikTok wenda ni uburyo bwo kujyaho ngaseka ngahura n'abantu nkareba video nyinshi bisanzwe ariko YouTube ni ikintu cyiza urugero nabaha nko mu buzima mbayemo bwo kubakana n'umuntu tutabana long distance YouTube yaramfashije especially muri COVID YouTube yaramfashije umugabo yabaga ari mu kazi ntimwavugana amasaha menshi urabona iyo umuntu atwite abasinzira rimwe na rimwe mwanya munini akawumara areba nyine adasinziriye nta kintu cy'akazi nta kintu cyakorwaga ariko nabashaga kureba ibiganiro
byiza ibinyubaka nkareba aba mama batanga ubuhamya bwiza ubuhamya bwubaka bura niba hari ikintu cyiza cyambere no guhitamo ikintu reba noneho urugitsina gore aka kanya hari abantu benshi bakunda gusharinga inkuru zabo ariko inyinshi tubona kuri YouTube niza abantu batabaye successful mu rukundo niza abantu rukundo rutagendekeye neza ariko nyuma yuko hari umuntu rukundo rutagendekeye neza hari abandi urukundo rugendekera neza hari abandi bubatse aka kanya imyaka 20 bameze neza bakundanye niba urugero niba Chantal yarubatse agasenya mu myaka 2 ntago Kevin azasenya mu myaka 2 kuko Chantal ntago urugorwe irugomba kuba urwa Kevin umwe azagira uko yubaka n'undagira uko yubaka imana igira ukuntu igenda itanga umugisha kuri buri ruhande icyo nashakaga kubabwira social media wahitamo yagufasha guhitamo ukuyobora ubuzima bwawe yabasha kugufasha ati ngiye kumbaye umudamu ako se nshaka kuba umudamu umeze nkande ukamenya ngo ndareba ikiganiro cyande se iki kiganiro cyamfashije iki ese cyagizaho gihera kigiraho kimfasha nge nagiye nigira ku bantu benshi ku bamama benshi akenshi nunareba kiriya kiganiro cy'umuntu wagize ibibazo mu rugo ntikika kwafekte ngo wumve ko nabo uzabigira ahubwo uzumva inzira yavuze wowe uzihereho ukosora ibyawe ntago umuntu nta muntu ubaho wa marayika nta muntu ubaho utagira ikosa ariko ikosa ribaho kandi rigakosorwa kandi nyuma y'ibyo uhuye nabyo bitari byiza bigufasha kugira ibindi gutegura ejo hawe hazaza kandi heza ntago ikosa uzakora kuwa mbere uzarisubiramo kuwa kabiri ni biba ngombwa ukagwa kuri murindi kosa uzagwa murindi ridasana rya rindi waguye rero umunsi ku munsi twakwiga kandi tukigira kuri izi social media bitewe n'uko we washatse kuzikoresha bitewe n'uwo ushaka kuba nta kure habaho utagera nta kure habaho utatekereza nta kure habaho kuri iyi si Imana itakugeza bitewe n'icyo ushaka kugera nicyo wishize mu mutwe niba ushaka gukoresha YouTube ukayikoresha ureba ibintu bibi ureba ibintu bavuga ngo runaka n'umwana mubi urugero hari abantu benshi tujya twumva kuri social media ngo runaka n'umuntu mubi wowe ugakururwa na ya video ubonye aho kugira ngo natekereze wenda ko nyuma y'iyo nkuru habaho behind the scene habaho ibindi bintu ntago ari byiza kubona umuntu ngo umubone mu ishusho runaka yavuze ngo nuko umubonye kuri social media nyuma yuko umuntu ari kuri social media afite YouTube afite TikTok afite Facebook afite Instagram inyuma niyo ya behind the scene navuze habaho ko ari mama runaka habaho ko ari mushiki wa runaka habaho ko ari umuntu uvuka muri uyu muryango n'ikintu nashaka kubabwira inshuti y'abavandimwe social media yagufasha bitewe n'uko wowe ubwawe ushaka kigufasha yanakwangiza bitewe n'uko wowe ubwawe mu mutwe wawe ushaka kikwangiza yakugira umuntu mwiza bitewe n'uko wowe ushaka ko uba umuntu mwiza mbere na mbere gukoresha izo social media wowe ushaka iki muri wowe ushaka kugera ushaka kubande nta kintu kibaho cyiza nko kuba umuntu yakubona ngakubwire urugero sha Evanda gukunda mana mba nifuza kuba nkawe mbona wambera role model ibintu nk'ibyo uhita wumva ari cyo bigushizemo rero ugakomeza ukarwana iyo ntambara kuburyo wa muntu kubonamo ikintu cyiza azahora kubonamo ikintu cyiza kandi ukagira ikintu umugezaho so ndabasabye rero tugumane mumfashe mbafashe tuganire twishime duseke bura nta kintu cyiza nko guhura n'umuntu ugasanga araseka iyo umuntu aseka asa neza avuga neza nyine munyegere nanjye mbegere mbahaye ikaze rero iwanjye muri isanga tuzishima mana nta kintu kitazaba hano uretse ikintu kibi ndabizeza ibyiza ndabizeza ibiganiro byiza ndabizeza imikino myiza ndabizeza ibintu uzabona nawe ukavuga ati wow
wa muntu twifuzaga kagira YouTube channel hari ikintu yadukore kandi mumbabarire munyandikire mumpe comment mumbwire ibyo mushaka ko duhera mumbwire ibyo mwifuza kuko mu byifuzo byanyu niho nzakuraho icyo kubaha kandi mukanezerwa. So welcome to my YouTube channel. Welcome, friends and family, nabanzi n'abatanzi. Welcome, please subscribe. Niyo ingenzi nizatuma uhora mbona buri munsi niri buntera imbaraga. Comment nziza shanje nago nkunda comment imbi ntago nyikunda pe mu bantu benshi banzi sinkunda amagambo mabi sinkunda umuntu nyine ushobora kuza akandika ikintu cy'urucanteke n'ukuri simbi bashaka kuko ndabizi neza ko ntabyo mwambira kuko umuntu wese unzi ntago yambwira ikintu kibi kuko nanye nzi ko nta muntu nabwiye ikintu kibi. So mumbabarire mwandike comment nyine mumbwire ibyo mushaka kandi mumbwire byose mutekereza kugira ngo uru rugendo ntangiye tuzarutangirane kandi tuzarukomezanye. So ibindi mana iduhana umugisha mugira ibihe byiza abari mu Rwanda abari hanze yarwo abantu bari muri long distance relationships sinabura kubasabira kwihangana gukomera ibindi mana izagenda ibigenze neza. Ciao.